Ndakujyanye njyewe, Sara mwene. Narabivuze. Ubonye ko ndi mwiza ntekushaka. Nuko ariko abana b'iyi minsi barihaye. Abasaza b'iyi minsi nabo rwose. Oya, mbe muko, none se rata muko, uri mwiza. Nasoje kuyaguha ngaho, akira nyishyura. Nanakuguriye ipaki yo guhamagara, uhita utangira uhamagara. Ubu ngubu nahita mpahamagara bikunde. Rero basigaye bavuga rero nawe ntuze kumbesha. Hanga bashyiraho amafaranga ngo ndigakunde neza. Oya, twebwe MTN dutanga serivisi nziza. Murakoze cyane. Kanakira n'uyu mubyeyi nawe mufashe muhe amayinite. Ariko mwana yanjye Ndafata uruhera kamere kuri rusake bantu babamo amafaranga menshi kurufata ko bitaranyorohera. Ndakujyanye njyewe, Sara mwene. Oya, urugo rwanjye se noneho barutashira, nta kintu numvishe. Oya da, ntabwo nabyumva. Iki kintu numvishe aha ngaha kigenda mu nkoko zanjye noneho. Oya, narabivuze. Niko muko. Oya, wimbwira ngo rupaca mu nkoko zanjye. Yawe, iyi sake yawe rero kuyiterura rwose biteye amabengeza. Ako biteye amabengeza ni gute wifata ukwibagiza mu ngo z'abantu? Uri umujura. Ntabwo niba, ariko nyine. Ntabwo yose iyo nkoko uyifashe ari iyawe. Koko ndahageze mbona izi. Oya, kabaza. None se njyewe ntabwo nkwibye? Hari igihanga se kindi? Ibyo ngibyo uvuga. Ariko ntabwo nkwibye njyewe. Yewe rupaca, ntabwo abantu bajya Ibeshya banini. unkubite, ibeshya unkubite. Ntabwo bajya banini. Ibeshya unkubite. Reka nkwereke sha. Ibeshya unkubite. Dufite abayobozi b'imidugudu. Ndaje mbahamagare, ndaje mbahamagare mu nkoko zanjye. Umva se, umva rero. Oya, Wambabariye wowe ukabyara. Oya, oya, Ari oya. inzara yari ibite, mbabariye. Ariko iyi nzara mu nkoko zanjye. Wambabariye se? Ubu se iyo unsaba nari kubura kuguhereza nka. Ngaho basi mbabarira ngo usabe imbabazi. Imbabazi zigenda zite? Mbabarira. Dore mbese nuko kareba. Nyine ndareba nabi nk'umujura, ariko ntawe ugira. Duhuriye mu muhanda ngarupanga mu rugo se ngo ninduri nahungiye mu nkoko zanjye. Ariko inkoko yawe nta nubwo nyibye, ahubwo ndahageze nyine, mbabarira. Nyine uhageze, bwira nyine uhageze bigenda bite? Mbabarira. Igeze mu ntoki zawe zite? Inkoko se? Ngo nyine ngo ndahageze ngo Inkoko ntihageze. Oya, ntabwo bishoboka. Wambabarira. Reka njye guca, reka njye kuzana abayobozi, reka nsige naninze sha. Hano mfashe umujura. Rupaca aramfashe, ariko ankuye amata ku munwa umuvuna w'umuheto. Ariko n'ubundi abayobozi bagiye kuza, ngiye kumwihinduka, ngiye kukamutekera, arabona ko ngiye mwene runaka atari uko nkora. Aho agiye ashaka ko bakira niho bari bumushyire. Ndaje mwemeza abone ko ngewe ntandukanye n'abandi. Reka mbabwire. Buriya rero abajura b'iyi minsi baratuzengereje. Ariko se abajura amaze iminsi numva hano bari? Namufashe. Si nguyu se? Dore n'uyu mugore inkoko zanjye yazimaze. Niyo ko ziriya yafashe waba uretse ibyo wabikemuye, wowe yageze amaboko y'ubuyobozi ubu byarangiye. Reka twumve ikibazo cyawe.